Ngiye kubakubita. Oya. Ngo agiye gukora iki? Ngo ugiye? Ngiye kubakubita n'amabere mwonse mukiri abana. Amabere? Umva mwa, anda hano nkwereke. Ntaho. Umva. Turaja kure, humura. Umva se. Nese uyu ni muntu ki? Ni gati ki? Ziriya myenda nizo zatuma tubwira ago magambo? Maze rero ugabanye ubwo munwa. Twamuha nyina weho nyine ndi ku Umva nkubwire. Adukubite turi babiri se? Uriya niwe mufandi wa nyawe. Ariko ibyo by'ubufande ko birangiraga nyine, adukubite turi babiri. Ariko kumugani sha. Ariko si kuwigiraga ikirimarima mwa. Yegora, ntuzi koko ko ndi ikirima? Niba we. Amasaruti nasanze uri gutera nanze, hari izo nize nkeya muri shikaramu. Anda hano nkwereke. Tunamunobe. Yaba se ari igiki? Ave aca bwana we. Waturenza Ntawe amavi. yadukubita. Ni uri igiki se? Turagukubita wewe. Sha. Turakwereka ukuntu intama zambagwa. Yego sha. Zana igote. Mpereza hano igikote. We, icyo waba uri cyo cyose, ntabwo waturenza amavi. Ntabwo wadukubita. Mushaka kurwana nanjye? Turagukubita. Uri igiki se? Sha. Mbona watwirebeye, uratureba reba. Umva nkubwire. Uratubonabona. Nkubwire. Ni papa aragukubita. Umva mbese nyine, umva se, ariko ushyiremo akanya rero. Utazagira ngo Ongera. Ongera. Ongera, ongera, ongera. Ni igiki se? Niyongere. Sabi. Hey, yawe. Guhera ino saha, uno munota. Abantu babiri ubifatire. Ubifatire. Ubasuzugure. Akazana agasundurutso. Weho, weho. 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 Wavuga se? Acha bwana we. Kwagera kwari. Mwegere, mwegere. Oya, ahubwo weho. Eh? Weho kubera imyaka zawe umaze kuzimaramo. Reba ikintu akuyemo umufuka.